Tusenge. Data batwese dukunda cyane uri mwijuru. Muri iki gitondo twongeye kuzamura amashimwe mu mitima yacu. Tunejejwe nuko tugandagaje kuri uyu musozi. Izina ryawe ryera rihabwa icyubahiro. Waduhaye umutekano kandi waduhaye amahirwe yo kuzahantu. Ntudukundire ko dusubira yamara masa. Ntudukundire ko dusubira yuko twaje. Ahubwo tuvungire utwambike gukiranuka kwawe tugutahane mu mitima yacu dushime izina ryawe. Wakoze rero kandi urakoze kuba umaze kutwigishiriza mu ijambo ryawe. N'ubundi duteze ibiganza by'imitima kugira ngo ukomeze kutugaburira. Turagusabye ngo ari wowe wigaragaza mu izina rya Yesu. Abinyuma namwe mwaramutse mwese muzamura ibiganza dusuhuzanye. Imana ni nziza kandi ibihe byose Imana ihabwa icyubahiro. Reka dushimire mwigisha umaze gutambuka, aho atwigishije urugendo rw'Abisirayeli no kwigaragaza kw'Imana. Reka dushimire abaririmbyi baturirimbiye indirimbo nziza, aho bagaragaje urukundo Kristo yadukunze. Twari abanyabyaha, twari abo gucirwaho iteka. Umwami Yesu aritanga, atanga ubugingo bwe ku bwacu, tugira amahirwe arabusubirana. Natwe dufite umugisha wo kuba twasubirana ubuzima bwiza binyuze mu maraso y'umucunguzi wacu. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Muri iki gitondo nanone dukurikijeho icyigisho cya temperance. Icyigisho cya temperance. Muri iki cyigisho cya temperance njye namwe tugiye kwigana muri iki gitondo, gifite insanganyamatsiko itubwira ngo ibyago byo kwirindwa. Ibyago byo kugenza ute? Ibyago byo kwirindwa. Hari ibigeragezo umuntu ajya anyuramo, akabinyuramo bimugwiririye, bifite icyo bimushakaho. Hari ibyago umuntu ajya ahura nabyo, agahura nabyo atabiteganyaga, ndetse bikaza bitunguranye. Ariko ibi byago byo kwirindwa byo, njye namwe tugiye kwigiraho muri iki gitondo, bishobora kukuzaho wabigizemo uruhare. Ukaba ushobora no kugira uruhare rwo kubyirinda. Ibyo byago bikaba kure yawe, bikaba kure y'umuryango wawe, kandi bikaba na kure y'itorero ryawe. Mu gitabo cy'imigani duhera isomo ryacu, ibi byago bije bigira inkomoko. Mu gitabo cy'imigani mu gice cya 23 uhereye ku murongo wa mbere, hari amagambo atubwira ngo igihe wicajwe no gusangira n'umutware, ushyire umutima kuri uwo uri imbere yawe. Igihe wicajwe no gusangira n'umutware, ushyira umutima kuri uwo uri imbere yawe. Umurongo wa kabiri, niba uzi yuko uri umunyandanini, wifatira icyuma ku muhogo wawe. Ntiwishinge ibyo kurya bye biryoshye kuko bishukana. Igihe wicajwe no gusangira n'umutware, uyu mutware ni nde? Ariko siko tuzi ko iyo umuntu ari gusangira n'umunyacyubahiro, ukaba ufite umushyitsi w'umunyacyubahiro, cyangwa se ukaba wazindukiye umunyacyubahiro, mukaba mugiye guhurira ku meza, burya ikigusaba nk'umuntu ukwiriye kwicisha bugufi kudakwiriye kumusiga ku byo kurya, ahubwo kukwiriye kumutegereza kugeza igihe ahagiye, nubwo waba wamutanze guhaga, ariko gukomeza kugira ibimenyetso ugaragaza kugisangira nawe, waba uri kurya udafashije, ariko ntumwereke ko uhaze kugira ngo ataza kubona ko wamusuzuguye. Ni iki gituma uyu mutware ni nde? Uyu mutware udakwiriye guhabwa icyubahiro nk'icyo umuntu w'umushyitsi. Uyu mutware turi gusoma, ukaba ugomba kwifatira icyuma ku muhogo ukamureka akarya ibye, ariko wowe ukifata. Nyamara uyu mutware akaba nta teka bibiri guciraho, cyangwa umuco wacu nk'abanyarwanda udashobora kuguciraho. Uyu mutware ni nde? Uyu mutware se, umurongo wa kabiri, niba uzi yuko uri umunyandanini, wifatira icyuma ku muhogo wawe, ntiwishinge ibyo kurya bye biryoshye kuko bigenza bite? Ariko turi kujyanara kuko bishukana. Uyu mutware mbese ni gitifu, mbese ni meya, mbese ni pastoro, se ni umushyitsi w'imena? Uyu mutware ni nde? Uyu mutware nta wundi, izina rye ni umutware witwa ipfa. Yesu ashimwe. Uyu mutware yitwa ipfa. Uyu mutware w'ipfa, birakwiriye ko njye nawe igihe twicaye imbere yacu hari ibyo kurya, Bibiliya itwemerera kurya,
hari ibyo kunywa bibiri twemerera kunywa ariko tukaba tugeze mu mwanya wo kugira amahitamo akaba kuri ayo meza hari nibyo tutemerewe kunywa birakwiriye ko tugira amahitamo neza ashingiye ku byanditswe byera igihe abayuda bariho mu gihe cya Yesaya bagize amahirwe navuga ko ari make urugendo rwabo rugeze igati cyangwa se bamaze kugera ni Yerusalemu mu gihe cya Yesaya abayuda bibagiwe amategeko y'Imana hanyuma baratangukira bibagirwa ubushake bw'Imana maze ipfa rirabategeka kandi uko byagenda kose ibyo bahuraga nabyo bari bafite umucyo ugaragara neza w'uburyo bakwiriye kwirinda ibyo bakwiriye kwirinda gukora ibyo bakwiriye kwirinda kurya imyumvire yabo yari ikwiriye kubishingiye kuri Bibiliya amahame y'ijambo ry'Imana ari yabagenga hanyuma igihe kiragera abayuda baratandukira Imana ituma Yesaya muri aya magambo ngiye gusoma muri Yesaya igice cya gatanu Yesaya igice cya gatanu umurongo wa 11 ibyago bikwiriye kugenza bite maze mutari kubyibuka ndashaka yuko mubisubiramo kugira ngo iki cyigisho nigiye tuzaba twatashye tuzagira amahirwe yo kujya tukibuka ibyago bikwiriye kwirindwa mubisubiremo ibyago bikwiriye kwirindwa umurongo wa 11 igice cya gatanu cya Yesaya mutwe w'amagambo uravuga ngo icyaha cy'ubusinzi n'ibindi byaha n'ibihano byabyo birumvikana ko tamperance igizwe n'ibintu bitandukanye dukwiriye kuzirikana ariko uyu munsi nifuriye yuko tuganira ku bijyaniranye n'icyitwa ubusinzi cyangwa se inzoga murongo wa 11 bazabona ishyano abazindurwa no kuvumba ibisindisha bakaba ari cyo biririrwa bakabirarira inkera kugeza aho bibahindura nk'abasazi barabutse bazabona iki bazabona ishyano abazindurwa no kuvumba ibisindisha bakaba ari cyo biririrwa bakabirarira inkera kugeza aho bibahindura nk'abasazi kubera iki aba bantu aribo babangirijweho ntabwo abazabona ishyano nidukomeza gusoma ntabwo abazabona ishyano ari aba gusa bazabona ishyano abazindurwa no kuvumba ibisindisha ibi bisindisha bakabirara inkera inkera mu kindi kinyarwanda ni ukurara bari kunywa kugeza ryari kugeza bukeye aba bantu bikagera igihe bibahindura nk'abasazi noneho mu birori byabo murongo wa 12 bagira inanga na nederu n'ishako n'imyironge na vino maze ntibite ku murimo w'Uwiteka ntibatekereza ibyo yakoze mu birori byabo ikibaranga n'inanga n'ineberu n'imbyino n'ibitandukanye byo kubanezeza maze ibyo ngibyo kubera ko baraye inkera kubera ko baraye bari kunywa kubera ko byabahinduye nk'abasazi maze umurimo w'Imana ugatakara Yesu ashimwe ariko reka mbabaze koko aba bantu bazagusha ishyano yego umurimo w'Imana utaye umurongo umurimo w'Imana ntukitaweho abantu bahindutse nk'abasazi nyamara umugambi w'Imana wo gutoranya ubwoko bwa Isirayeli muribuka ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo muri ishyanga ryera mubara abantu Imana yarotse muri abantu bahamagawe n'Imana kugira ngo bamamaze ishimwe ryagenjite burya hari umugambi wo guhamagarwa ku bwoko bw'Imana igihe rero abantu barajwe kwijoro n'ubusinzi bakarara babyina bugaca bahindutse nk'abasazi igihe umurimo w'Imana umaze kuhangirikira byanze bikunze aba bantu bakwiriye kugusha ishyano kuko bakoze ibidakorwa muribuka uwitwa Nadabu na Abihu babandi bari abatambyi b'Uwiteka babandi bari bene Aroni bamaze kujya kunywa inzoga bajya gucana umuriro udakwiriye bacana umuriro utarategetswe n'Imana bamaze kuwucana Uwiteka amanura umuriro uvuye mu ijuru urabakongora Bibiliya iratubwira ngo bazingazingirwa mu makanzu yabo babajugunya inyuma y'irembo b'abantu barapfa
maze ifuhe ry'Imana rigaragarira mu buturo mu buturo gera aba bantu rero bazagushisha no kuko ubusinzi no kurara babyina no kuvuza inanga byahindanije umurimo w'Imana 13 nico cyatumye ubwoko bwanjye bujyanwaho iminyago buzize ubupfu bwabwo abanyacyubahiro bo muri bwo bishwe n'inzara kandi rubanda ruguye umwuma ikuzimu habaye ikirura hasamishijwe akanwa kaho bitagira kagero maze abantu banjye niko bangana bahamanuka icyubahiro cyabo ndetse n'uwo muri bo binezeye bagwana aya magambo muyumve neza abantu bari kumanukana icyubahiro cyabo bajya hehe bari kujikuzimu ntabwo ari abo gusa ndetse n'uwo muri bo binezereye bagwanamo buriya akaga k'inzoga gafite ubwaguke bw'ububi burenze uko njyewe nshobora kubivuga muri uyu mwanya icya mbere uwabiraye inkera agahinduka nk'umusazi akarara abyina umurimo w'imana ukangirika uyu muntu agushyira ishyano kandi uyu ni ubaye uwa mbere mu kumanuka hehe ikuzimu ntabwo ari uwo gusa abanyacyubahiro ntabwo ibyago biza abanyacyubahiro bo muri bo ntabwo ibyago byigeze bibakikira icya kabiri nuko n'uwo byigeze kunezeza turi kujyana nuko n'uwo byigeze kunezeza maze akanezezwa n'uko abasinzi bari gusinda uwo nawe bazamanukana hehe ikuzimu ni ukuvuga ngo izi nzoga cyangwa se ubusinzi bufite ubwaguke bw'ibyago birenze uko njye namwe dushobora kuba tubitekereza icya mbere uzinywa ku cyegiti agusha ishyano icya kabiri nuko n'umukomokaho ashobora guhura n'ibyago by'inzoga kandi atarigeze kuzishyira ku munwa icya gatatu nuko n'uzigurisha akaba atungishijwe no kuzicuruza ibi byago bigwirira uwasinze ndatekereza yuko Ellen White we yaranditse mu gitabo cya Rengera Ubuzima aravuga ngo ibiganza by'abacuruza inzoga byuzuye amaraso y'abana bakomoka ku bantu bakoresha ibisindisha babinywereye muri kamare nawe tekereza yaba ari umupimyi yaba ari uwuzinywa yaba ari uwuzicuruza yaba ari uwuzitereka mu birori turasomye ngo n'abo binejeje nabo barwanye muri rwa rwobo rwa rundi muri kwa kuzimu kwashamishijwe akanwa kaho ni ukuvuga ngo uwo binejeje ntabwo azagubwa neza uzitereka ntabwo azagubwa neza uzinywa ntazagubwa neza uzicuruza ntazagubwa neza iyo urebye mu nguni zose z'inzoga uramutse uri umuntu ufite amatwi yumva umwuka w'imana akaguhumura amaso y'umutima amatwi yawe akaziburwa n'ububasha bw'imana wabona ububi bw'inzoga ukazikikira ukomeje ugasenga ukajya ku mavi kugira ngo wirinde iryo shyano ryitwa inzoga cyangwa ibyago bikururwa no kunywa inzoga yego murongo wa 18 bazabona ishyano abakururisha gukiranirwa ingeso zabo mbi nk'uko uruza umugozi abo bantu bazagusha iki abo bantu bazagusha ishyano ndagira ngo mubirinduke hariya murebe biriya biti biri haruguru by'indusi uwakenera kujya gutsinda iriya ntusi yegamiye hano kugira ngo itaza gusenya iriya nzu uko byagenda kose yagenda akayambika umugozi akabitegura neza hanyuma agakurura iriya ntusi abandi bari gutsinda ariko burya ubuziranenge bw'iriya nzu bwaba bufitwe n'abantu bafashe umugozi bari gukurura kugira ngo intusi itajya kwangiriza iriya nzu umurongo wa 18 watubwiye ngo bazabona ishyano abakururisha gukiranirwa ingeso zabo mbi nk'ukuruza umugozi birumvikana ko gukuruza umugozi ugukuruza gukiranirwa ntabwo ari ikintu kikugwirira ni ibintu utegura neza ni ibintu bikubaho atari impanuka ni ibintu biza mu bitekerezo maze ugahitamo uhitaye imbere ya wa mutware mubi wa mutware ufite ibyo kurya bisukana hanyuma amahitamo yawe akakuzamo ugahitamo gukuruza gukiranirwa nk'uri gukuruza umugozi umurongo ukurikiyeho cyangwa ijambo rikurikiyeho bakurura n'icyaha nk'ukurura umurunga w'igare niba hari ikintu gikwiriye kwirindwa n'icyaha mu gitabo cy'ubutumwa ku basore nasomyemo amagambo avuga ngo icyaha n'urugendo rw'umukirisito rujya mu ijuru ngo kimeze nk'iburo ry'igare ryamaze gutakara ry'umunyururu kubera yuko iyo igare iyo umunyururu wavuye mu iburo
ntabwo igare rishobora kugenda ridakoze impanuka. Uko ni ku icyaha kimeze n'urugendo rw'umukristo rwerekeza mu ijuru. Nasomye nanone amagambo aboneka mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi mu cyigisho kivuga ngo iminsi mikuru ngaruka mwaka, aho amateraniro nk'aya Abisirayeli bayagiraga ngo yabanzirizwaga n'umunsi w'impongano. Uyu munsi w'impongano akaba ari umunsi wo kwihana ibyaha, umunsi wo kwihuza n'Imana. Maze ngo amateraniro nk'aya yagera, Abisirayeli bakaba bari mu mutekano bahabwa n'ijuru, ngo bakaba bavuga yuko ibyaha byaba Imana yabyiragiwe burundu. Icyampa ngo kuri iyi tariki n'aya materaniro njye namwe dufate ingamba nshya ku bijyaniranye n'icyitwa ubusinzi. Waba uri umukirisito, waba uri umushyitsi waje muri aya materaniro, Imana iraguhamagara ikaguhamagaza ijwi ryayo kugira ngo ube uwayo mu buryo bwuzuye, temperance cyangwa se ukwirinda. Bibiliya iratubwira ngo, cyangwa se Madamu White avuga yuko ari ukuboko kw'iburyo kwa marayika wa gatatu. Niba ari ukuboko kw'iburyo, ubwo ni ukuboko kw'ingenzi, ni ingingo y'ingenzi iranga ubukristo bwo mu minsi y'imperuka cyangwa se ubukristo bw'abamarayika batatu. Niba ari ingingo y'ingenzi rero, birakwiriye ko njye namwe dufata icyemezo gikwiriye cyo kwirinda ubusinzi, kandi nk'uko dutangiye umwaka mushya tukaba duhindutse abashya muri Kristo Yesu. Ibyaha byose twakoze inyuma yacu, Imana irifuza yuko tubyihanira kuri aya materaniro, hanyuma tugatangira aya materaniro cyangwa se tugatangira uyu mwaka tugaruwemo ubuyanja, tugaruwemo imbaraga duhabwa na Kristo Yesu. 22 iki gice cya gatanu cya Yesaya: bazabanisha no abigira intwari zo kunywa inzoga, bakagira imbaraga zo guturira ibisindisha, bagatsindishiriza abakiranirwa ku bw'impongano, ariko umukiranutsi bakamwima ibyo atsindiye. Nuko rero nk'uko ibirimi by'umuriro bikongora ibitsinsi, kandi nk'uko ubwatsi bwumye buhama mu muriro, niko igishyitsi cyabo kizaba ikibore. Ariko muraho icyampa ngo aya magambo muyumve neza, icyampa ngo njye namwe aya magambo muyumve neza. Amagambo aratubwiye ngo bazaba n'ishyano abigira intwari zo kunywa inzoga, bakagira imbaraga zo guturira ibisindisha, bagatsindishiriza abakiranirwa ku bw'impongano, ariko umukiranutsi bakamwima ibyo atsindiye. Nuko rero nk'uko ibirimi by'umuriro bikongora ibitsinsi, kandi nk'uko ubwatsi bwumye buvama mu muriro, niko igishyitsi cyabo kizaba ikibore, n'uburabyo buzuma butumuke nk'umukungugu, kuko banze amategeko y'Uwiteka Nyiringabo, bagahinyura ijambo ry'Uwera wa Isirayeli. Bazizike, ntabwo bazize kuba barigeze kubikora, ntabwo bazize kuba barigeze kuzimu. Ushobora kuba warigeze kuzimu, ushobora no kuba uyu munsi waba ukizikoresha ukazimu, ariko birakwiriye yuko igihe ijambo ry'Imana rivuze udakwiriye kuburana nabyo, udakwiriye gushinga ijosi, ukwiriye guca bugufi kugira ngo uhindukire ijambo ry'Imana rivuge, wowe uca bugufi usaba imbaraga igushyirisha hejuru, ikuzamura hejuru, igushyira ku rwego rushyitse, ikuvane mu bucakara, ube umwana w'igikundiro, ube umwana wa Isirayeli koko, ube ubwoko bwatoranijwe n'Imana, ube amarongo y'Imana. Biragusaba guca bugufi, biragusaba kwihana. Ntabwo Imana yacu izimbura, Imana yacu ntabwo izimbura, ntabwo ireba kahise ngo gahinduke amateka. Umunsi w'impongano n'ubwoko bwa Isirayeli bindiragamo ngo byabibagizaga ibicumuro byose babitaga inyuma y'umwaka bataye, bagasingira ibiri imbere, bagahinduka bashya muri Kristo Yesu. Natwe muri iki gitondo birashoboka yuko nubwo twaba twari dusanzwe tuzikoresha, nubwo twaba twari dusanzwe tugerageza, tukagerageza kuzikoresha no mu buryo bworoheje, Imana irifuza yuko njye namwe aya materaniro duhindukira mwayo kwihana, maze tukazibukira ibisindisha. Bibiliya mu rwandiko Petero yanditse rwa mbere rwa Petero igice cya 4:7 aravuga ngo iherezo rya byose riri bugufi, nuko mugira ubwenge mwirinda ibisindisha, mubona uko mugira umwete wo gusenga. Nuko mugira ubwenge mwirinda ibisindisha kugira ngo mugire umwete wo kugenza ute no gusenga. Burya hari ibitajyanirana rwose, hari ibitajyanye, kandi hari n'ibyo utabeshya ngo nibirangiza bikunde. Ntabwo waba wasinze ngo wibuke gusenga,
keretse gutakamba nta nubwo wabasinze ngo wibuke kuzamura igicaniro cy'umuryango ntabwo bishoboka ahubwo igihe cyose kuko Petero yanditse amagambo ku iherezo rya byose riri bugufi reka mbabwire yuko uhereye mu gihe cya Petero na mbere yaho ijambo ry'Imana riravuga ngo umunsi umwe imbere y'Imana umeze imyaka igihumbi imeze nk'umunsi umwe kandi n'umunsi umwe umeze nk'imyaka igihumbi icyacu ni ukumenya yuko iherezo rya byose riri bugufi tukaba maso tukirinda ibisindisha amagambo nifuza ko twinjiramo dushyira umusozo urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 13 umurongo wa 5 haravuga ngo ngaho nimwisuzume ubwanyu mumenye yuko mukiri mu byo twizera kandi mwigerageze mbese ntimwimenye kandi ntimuzi yuko Yesu Kristo ari muri mwe keretse ahari mubaye abagabo ariko nibigiye yuko muzamenya ko twebweho tutari abagabo Imana ihabwa icyubahiro umurongo ukurikiyeho wa 7 nuko ndasaba Imana kugira ngo mutagire ikibi mukora icyakora si ukugira ngo duse n'abemewe ahubwo ni ukugira ngo mukore neza nubwo twasa n'abagawa murongo wa 8 kuko ntacyo dushobora gukora ngo turwanye ukuri ni ukuri keretse kukurwanira aleluya ariga yemwe abantu bararangaye kandi turi gusoza ntacyo dushobora gukora ngo dutware ukuri keretse kugenzute keretse kukurwanirira niba uri hano uri umushyitsi ukabukoresha ibisindisha ubinywa imana yo mu ijuru ikwambika imbaraga yo kwihana niba uri hano uri umushyitsi ucuruza ibisindisha imana iguhanagure ayo maraso yuzuye mu biganza by'abantu n'abana babo barizwa nuko bacuruza inzoga hanyuma ukanyaga imitungo yabo imana yo mu ijuru ikuhagize ayo maraso mu biganza byawe uhagizwe amaraso y'umucunguzi wacu niba uri hano uri umukirisito iyi ngingo ukaba warayikikiyeho intege niba uri hano nongere mbisubiremo niba uri hano uri umukirisito uri ubwoko bwatoranijwe uri uwo kwamamaza ishimwe ry'iyaguhamagaye uri uwo gutanga urugero uri uwo kwigisha abandi iyi ngingo ukaba warayisitayeho menya ko aya materaniro ari wowe yaziye we kuyahanga amaso ngo yaziye abandi we kuyahanga amaso ngo yaziye umushyitsi wararitse menya ko iki cyigisho ari icyawe mu buryo bwahuranije maze urwanirire ukuri aho kukurwanya ntiwakuburanya ngo uragutsinda ntiwaguhirika ngo kuremera guhirime ntiwagukikira ngo kuragira isoni ukuri ko kurahuranya kandi kukakubwiza ukuri imana yo mu ijuru iturinde ibyago bizanwa n'ubusinzi dukoresha inzoga muri iki gitondo nge namwe imana idushoboze kwihana mu izina rya Yesu amen.